Wale, nongeye kukwakira, nongeye kugusuza, nongeye kukuramutsa uri wose. Uyu munsi rero ndi kumwe na Asia, twaje gutaha company yiwe yitwa Asia Safaris. Asumeze gute? Meze neza cyane, nishimye. Ronshinze company? Yeah. Ako siyo ya mbere ufunguye kuva babaho? Oya, ntabwo mfite company ebyiri. Mfite Demon Motion Pictures, ariyo ya filime. Aho mfite na Asia Safaris. Zibaye ebyiri. Ubu ni ukuvuga ngo harabura gakeya ugahita witwa PDG. PDG ni ibicyari cyo. Utunze kampani irenze imwe mu gihugu. Wazanga nzahita nitwa PDG arya. Hanyuma uyu nonshinze uyu munsi, ariko ni ikintu ubona ko bimaze igihe utegura. Igitekerezo cyaje ryari? Ubushize tugana wari wakimbwiye ariko ntiwanononsora, cyaje ryari, cyaje gute? Njya gutekereza iki gitekerezo cya Asia Safaris bwa mbere byahereye kera, najyaga mbyiyumvamo kubera ko nize ubukerarugendo, nkajya mvuga se ubundi nakora iki nk'umuntu wize ubukerarugendo kugira ngo nanjye byibuze ibintu nize sinzabipfusha ubusa, nkabura aho mpera. Ariko ejo ndi muri turi muri lockdown, abantu bayivuyemo, mbona abantu bacitse intege, mbona abantu baracya nyine, mbona ntabwo bari muri mood. Ndavuga se ubundi wategura ikintu nkatembereza abantu nkabajyana bakarelaxinga bakibagirwa ibihe bamazemo iminsi, buriya ntabwo byari sawa. Mbitekereza ari nk'igitekerezo cy'uko nakora nka concert cyangwa wenda nk'ahantu nka trip nkayorganize. Ibyo ngibyo mbitekereza ariko nabyo mbishyira mu kabox, sinabyitaho cyane. Ndongera nanone hari umuntu wambwiye ngo ashaka ngo umushakire ngo inzu o hanze, ni umufamiliye ngo umushakire inzu ngo nziza kubamo ngo muri vakanse nyuma ngo ya covid. Ndagenda ndayimushakira, komisiyoneri wayinshakiye iyo nzu tumuha amadolari 200 ubuswa byanyu birimo akanura. Nabasa ubundi ni gute nabifatanya nkabibyaza umusaruro, nanjye nkaba ari njye ubyikoraho kugira ngo njye nshaka umukomisiyoneri ubikora, ahubwo nanjye mbikore. Nibwo narebye ndavuga ko noneho ahubwo nashinga kampani y'ubukerarugendo ikubiyemo ibyo bintu byose. Yego, nicyo gitekerezo naho ngaho cyavuye. Utangira kuyitunganya no gushyira ku murongo ryari rero? Ubu natangiye icyo gihe nkitangira kubikora, nahise mpamagara umutipu umwe w'umuhayiti. Nahamagaye umuntu ushinzwe wakoraga mu bintu by'ubukerarugendo, ndamubaza gute ko nshaka gufunga kampani ibi n'ibi n'ibi, nakora gute nabigenza gute, arambwira ngo banshake web bahamagaye mu IT, araje arayinkoreye, ibogiye ku murongo ndayibonye. Atambwira rero shake utangire ukore gutya na gutya. Nabivuze cyagiye ubwa mbere mbivugiye muri interview yawe, bwa kabiri mbona babimbajeho handi ku yindi interview, ntangiye kubona abakiriya ntaratangiye gukora. Ntabwo rero ibintu ndabona byavamo akazi, ahubwo reka mbironshinge mbikore noneho nka kampani, apana kugora mbivuga mbifungure ku mugaragaro. Yego. Ubu ukora ibijyanye n'iki? Nabonye ni byinshi, bitubwire muri make. Harimo gushakira abantu gukora ama reservation y'amahoteli, urumva gushaka ama park permit. Na ne gushaka kujya mu parike, nyine ni urushya rwo kujya mu parike gutembera. Hari meeting and conference organize, kubona uko organize inama, ngenda zorganiza. Harimo ama apartment, gushaka ama apartment, hari n'ibiki ya ticketing, ku gucuza amatike y'indege, ama current n'iby'imodoka, ni byinshi. Umaze gufungura office? Yego, ndayifite. Hano. Aha twicaye. Aha ni ku biro. Hano ni biro byanjye birimo hariya, n'ahandi biro hose mfite. Nyamirambo. Aha ngaha Nyamirambo kuri nibikomera, urumva mfite office ntabwo ari nini cyane, nzagira nagura njye no mu mujyi nshira amashami hano, cyane ko musigaye mfite n'ishami Dubai. Ufite ishami Dubai? Ishami Dubai, Safari Dubai, kandagiye ibirenge, ubu ngubu meze neza cyane. Ni nde ukorerayo? Mfite umufatanyabikorwa turi gukora, nakorera Dubai, njye nkakorera mu Rwanda. Cyangwa niwe nyirima? Oya, we ni umuntu wabinsabye, ahubwo nawe mbonye na promo ndi kubyamamaza cyane. Yes, barambwiye ngo ufite proje nziza, ahubwo njye naguhagararira Dubai, tugakorana gutya na gutya. Yes, rero mpita nshingamo n'umudamu. N'umugabo n'umugore n'umugabo ni famiye. Narigize ni famiye, n'umugore n'umugabo. Yego. Ngo ufite Asia Safari Dubai. Ibyo Asia Safari dukora hano na Dubai, noneho ibirengejeho Dubai turangura abantu
tukabarangura baterinze bajyayo abashaka gutembera nabo tukabatembereza nibyo bumumeze neza none se iki gitekerezo ntago gihenze kirahenze cyane cyane ariko umva ko buri munsi ndadepansa buri munsi ndadepansa buri munsi kugeza uyu munsi waronje iyi proje guhagaza amafaranga nibanga ntago nabivuga abantu bajya bavuga ngo umuntu ariyemeye ajya kwiyemera ibyo bavuga byo barabivuga kireka niba utinya ntusora ndasora si niba usora ako amafaranga usorera Rwanda Revenue yaza naho none ubwo nyitangira company ntago ndayotaneza Rwanda Revenue nza of course mfite rumariro gutwaye ngahe kukwigwa nabyo mvuze nabanzure wahantu nkorera uko hameze naho tuhibwira nyiruvuge ngo no munishura kwawe naye amafaranga company ifite abakozi bangahe ubumaze muri aka kanya tuvugana amagingo afite abakozi batatu ubu batatu nange ndimo kane nange rega ndi umukozi n'aba Dubai nuwa Dubai wese na ahubwo naje na Dubai dufite abakozi benshi Dubai ho nago ndi buhana agence ari ifite n'abakozi bayo gake gake yambo abakozi batatu ubu nokuvuga ngo hari imiryango itatu ibayeho kubera Asia Safari yeah bisobanuye ikiriho ku muntu wize ubukera rugendo ashobora gushora amafaranga ye mu byo yize bite atitaye ko yabaye umustar atitaye ko filme ariho hanashingiye ugashora no mu byo wize cyane impamvu nabishoyemo mu byo nize nuko byunganira cyane sinema ikindi ni ibintu nize nkunze ntabwo natumwanya nkigasegonde niga ubukera rugendo njye muri kaminuza niga ubukera rugendo nindangiza nkomeze ngo mbipfushe ubusange ndembika impamyabushobozi ndyame no ahubwo ngomba kwihangira imirimo nkoresheje zaki zampamyabumenyi nabonye ikiraka cya mbere warakiriye ni kwambwiye maze kurya bitatu baganga icya mbere bampaye 2000 cyari gutwara abantu bafite trip igomba kujya muri Nyungwe bakararayo bakajya Karongi bakamarayo iminsi ine bagomba iki sabo ngabo nagomba kubashakira abagide kubakubakira izi nyine park permit urumva bafasha no kujya kwipimisha covid bibiri n'ibyo by'inyungu se cyaha barimo na ayabo nakoresheje mfitemo nk'igihumbi urakaze uramavatse ko ni njya byabamaje tuzareba nasa singe yakurangiye abakiri shawaranya mamaje niwe mu rwambe nabivugiyeho kandi nicyo gihe baje njye nabivuga kenshi sinamenya ngo baturutse kwandi yego ngo n'ugushaka kunyambura ndakumvishe ntabwo biri bubangamire gahunda zawe za filime ahubwo bigiye gutuma njye nteza imbere sinema cyane ko nzakora filime zijyanye n'ubukerarugendo nshingiye ku bukerarugendo urumva ni ikintu nzashyiramo imbaraga cyane menyekanisha n'igihugu cyanjye urumva mfite amahirwe menshi kubicisha muri filime nkamamaza ubukerarugendo amafaranga ushoye mu iyi proje nayo wakuye muri filime yego hari ikindi nkora se niyo filime iguhaye amafaranga igukorera n'indi kampani ngo filime rero irimo amafaranga menshi ariko wabitekerejeho neza ukanabyigaho neza muri filime nyakuramo nyine abazaprodinga kuri YouTube bararira ngo ntayari njye ndayabona rero nanubwo njye ako ndayabona filime igukoreye kampani bya bintu nisa shani sawa cyane ndashima Imana cyane Imana nta kuntu nabona uko nyishimira ko yankora ibitangaza nanjye ubwanjye arije niyoberwa ngo no ufite icyicaro Dubai ufite icyicaro Kigali ubumva kugura no mu bindi bihugu cyangwa uzagarukira mu bindi bihugu mfite abandi bafatanyabikorwa bo ntago ari icyicaro nka Tanzania mfite abafatanyabikorwa mfite andi ama travel agency yine bakora ibintu nk'ibyanjye turakorana iyo mfite abakiriya mbohereza bakabakira kuko njyewe East Africa yose Uganda ndamufite Kenya Burundi ntago ndabagira ko nabo turacyareba uko nzagenda nkorana na East Africa na Congo ya Congo ndabafite urumva ndashaka kwabwura imipaka urumva nzagiye n'andi majanse mu bindi bihugu sawa cyane ubutumwa rero ku rubyiruko cyangwa se n'abana batoya bakureberaho nk'umustar nk'icyamamare ariko nanone winjiye mu ishoramari ubutumwa nabwira urubyiruko cyane cyane nabwira abana b'abakobwa bakura amaboko mu mifuka bitinyuke nta kidashoboka kuko hamwe n'Imana cyose washaka wakigeraho
wikwirukanse ubuzima ushaka hirya no hino cyangwa ushaka guca shortcut ubona amafaranga aje ku kanya ariko ntagaramba kora duke twawe turye utubyaze mu saving uzagera kure urumva birinde bishuko hano hanze nibyo bintu bigezweho haba bashuka bakwizeza ibitangaza ibyo nta na kimwe cyakuteza imbere usibye kwangiza ubuzima bwawe nico kintu nabwira bankunda rero muzajye mukunda gukora kandi munasenge cyane filime baraza kuyibona filime mfite gatsekirite nshasha ni filime nshasha ntago ndaya prodinga bazatangira kuyibona nibaza ko nashaka kwisha muri uku kwezi nibishobokeye ko harimo bya safari ya safari rumva ni ibintu biri kunchallenginga cyane ariko inshallah biragenda neza turazoreza kwa kantu gasekeje Samuel ngo zirutse kugufatira munsi ntacyo mvuze na comment no munsi nati ya safari yo nindi nkuru ni topic yo hurwanda naguze ibintu byambo ni filime akumbwira nzagaruka kuka kubaza uzaje nicyo cyukuzanye uno munsi ntago narushye wageze mu rugo bw'ubuke urya ntago bahize bangiza mu rugo bw'ubuke sumbivugo ya oya urumva ni umunota umwe kare akantu nako kamara umunota uzikuruka meze ni filime ishaka kumara byibuze iminota 8 zaragufashe ntago samaze haramfashe zimaze kumfata parika imodoka ngenda nigitse Ceceka turagarukirizaho ngaho noneho nce shortcut hano mu mugishamba gitanabaho ibyambaho ni ngibizi tubyihore ugira mu rugo sanga ceceka nago uzi kuri byageze byarangiye bamagana police kubona nimbuzi inzira inahana uragira ugira uti ndavuga muze muntu abana na buzi inzira inahana kandi muze muntu wa bus muri stade bakujyana neza cyane wambaniye tubyihorere bakujyanye ntago mbirenza murakoze cyane emi asi wakoze cyane asante.